ibintu tugira ibintu tugira ibikorwa none ku buryo na leta nkubuzenda nuko nyira ribanga urabona ngira ishuri n'inini ariko si cyane ukurikije n'ici torero ryo ko ubu leta yahanikira ryirata ubushize umudepute bera bituki ko barirata bakaryita ngo ni ngo leta yarakoze hari hari amajambe ndihumba agakorwa kamwe itorero navuga ry'impunzi ryakoze ibaze no ngamatorero ari hano tugiye ku debloke amafaranga uyu akabakozi kaha uyu agakorika isira dutinye twanagira niki ni jambo izo biva zarera abande tuzasengesha abande kuko abantu bavutse uba makanisa yose arasa none yagiye muri onapo onapo sino kurenganiza urubyaro yarifungishije completement amakanisa arasa nayagiye yafasha umura wo kubyara barawushogora bawukuramo ni bitaramo na mahuduma ni na ma repetition full stop ikintu cyo gusohoka imagine umupagani muri de metres zikanisa nta munsi nimwe arabwirizwa so ni byiza kwitorero ryose rya Kristo rimenya ko kuja kubwiriza abantu ari byiza cya development ari byo nita gukora ni ukuvuga ngo ibi ni bito urebe ibikiri mu mahano gusa ntitwari tuzi ko tuzabikorera hano twari tuzi ko tuzabikorera muri Congo n'ubu muri mapu urebye ukuntu wacoye ushobora kwamangwereka ngo hano muri plane hari ikintu gicoye nyine ukakibona ariko ntikira ukabona iriya ruguru mu misozi bimeze gutya na gutya na gutya so noneho tugira ngo hazakira vuba tugende bigeze aho turavuga ati no Afurika ni iwacu isi yose ni yacu tutangirire hano ruza igihe babizanaga umuntu akazanira umwana w'irindazi n'agashupa k'amazi umunsi wose torero twari dukwiriye ubushobozi pasta hari abantu bavuga ngo ni impunzi ugasanga noneho kwa kuba impunzi kubafunza ibitekerezo byo kuvuga ngo dutekereze kubaka amashuri kubaka ugasanga kibazo ati ni gute nakora ibintu ndi impunzi iki kintu mwego mwagikoze gute ni gute mwarenze izo novuga izo obstacle impunzi zishobora kugira bimwe mu biyobyabwenge urabona bizwi ni urumogi ni amatabi ni insoga n'ibindi za kokaine n'ibindi ariko hari ikindi kiyobyabwenge nabonye sirtu ku bantu b'impunzi ikintu citwa processes ikintu citwa ngo kuja hanze naci umuntu atacitwayemo neza ni kiyobyabwenge giteye ubwoba byenda ku bandi ntangaruka byabagizeho je byangize kumara imyaka 10 twari tuvuze ku musozi wa midi ni ikintu uyu munsi kiri kwica cyane yaba cyica umuryango gikoreshwa muri misozi myinshi wa business wa education gikora hose noneho umuntu agikoresheje nabi ugasanga kiramwishe ni bikoreshwa gusebya abantu kugira gute noneho ni gute twokoresha uyu musozi nk'abantu b'Imana kugira ngo noneho tuvuga ubutumwa dushireho ibintu byubaka abantu kuko usanga n'ibintu byubaka bizima nta bantu babireba kuvuga ngo ni ikiganiro cyakirebwe ushiraho akantu kabi nyine nigwa abantu none tugire gute revere birahaje uzunyita pasteri n'ibyo n'ibyo burevera n'ubishopo si sana pasteri cyangwa nyine amazina yanje ndabikunda noneho abantu bize ibintu bya media nanjye nagira amahirwe nibyo nize muri kaminuza baravuga ngo media cyangwa se communication ni inkota ikebera mu gihumbi kurya bazavuga ngo ijambo ry'Imana ni ukuvuga ngo ushobora gukoresha hano ugasenya wakoresha hano ukubaka sisiteme y'isi imwe nakubwiraga irifuza kuko media ubundi media bivuga gute iyo bavuze ngo media cyangwa media ni intermediary ikintu kiri hagati urabona ngati iyo y'amazi hari aba hariho pipe aba hariho tiyo dufungura sinzi niba ari tiyo hano naho ibicometse mu mazi ni ukuba kugira ngo amazi angereho mu nzu hari tiyo yanyuzemo iyi tiyo imeze neza ndabona amazi meza iyi tiyo imeze nabi ntayo mbona urabyumva media rero icyo bivuga ni ikintu kiri hagati y'amakuru n'umuntu ofete si n'amakuru utanga amakuru n'uyakira
hanyuma niyo nzira inyuramo amakuru kandi amakuru abamwamo kwabiri harimo amakuru yingira kamaro n'amakuru yatarayingira kamara se no kuvuga ngo biterwa uyu nguyu uri hano urimo kurekura amakuru ninde niyo mpamvu nakubwiye ngo haba mu musozo wari we wese hano hagombye kuba umuntu ugiye gutanga amakuru ari umuntu wo mu bwami bw'Imana ariko icyo nkundira uriya muntu wakira amakuru nawe uyu wakira amakuru uyu tiyo iserukiraho agira uburenganzira bubiri agira uburenganzira bwo kwakira aya makuru hawe akagira n'uburenganzira bwo kutayakira bibiri zivuga ngo urinde umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa umutima se wowe ushiraho umupolisi tibikunda wowe ushiraho umusirikare tibikunda icyukorera umutima n'ukurinda amaso ukarinda amatwi ukarinda iyi sense de toucher bo za cinq sens zinjiza mu mutima kandi hariho titre ivuga ngo runaka yarwanye na runaka byagenze gutya kurya musigaye mubikora ufite uburenganzira bwo gufinya cyangwa se kuhakora kayireba cyangwa nkabati iki kintu ntacyo kigiye kunyungura reka kireke kubera systeme y'isi ubu ni uvuga ngo Yesu aradukunda ijambo ry'Imana kugira ngo wa mutima wawe wakire ibibi ariko kunda Imana yaduhaye uburenganzira yaduhaye ubushobozi niyo mpamvu ivuze ngo reka niyice irakureka kuko ufite n'ubushobozi bwo kuvuga ngo sinista donc ubushobozi bw'amahitamo ni wewe icyo twakora rero nico waruvuze umenye neza kuko icyo wumvise icyo ubonye buya kiba gitambutse hari aho kigera mu mutima kikaje mu cyo bita muri inconscience iyo cyageze muri inconscience urabirota urabitekereza kugira ngo rero utaba dustbin utabigitebo utabicukiro icukiro ubwo ni iki mu kinyarwanda bavuga ngo ni iki hano muri Kenya bazita ngo ni takataka hariya kwicukira nyine aho bata imyanda ni ukuvuga ngo ntabwo ugomba kureba ikintu icyo ari cyo cyose ubu ngubu twari twicaranye n'umuntu hariya mwansanze yari arimo ambaza ngo se ibi warabibonye toya ibi warabibonye sinabonye byanditse rero sinabikurikiye kubera iki nize kuvuga ngo nabonye ngo umupolisi yari ku rusengero ngo pasiteri bamubujije kwinjira bigiye kunungura iki nta mwanya ahubwo nahise mfungura iyindi shene y'umuntu wavuga ijambo ry'Imana n'ibindi byamfasha haba nari amakuru tubona kuri televiziyo muzamubona abanyamakuru bacu ibintu baza bakora rekana n'aba bene wacu bakiri batoya mu itangazamakuru abona turarihubukiye ariko ntituramenye ibyo turimo dukora reba n'izi za citizen n'ibindi bitangazamakuru inshuro nyinshi bakunda kugaragaza ibibi uzareba ibyiza bya Afurika ko hari abantu bazabigaragaza bavuga ukuntu umugabane ari mubi tibogaragaza ukuntu dukundana tukicinjira mu mazu tugasangira rikada ahubwo baragenda barebe umwana wahwereye n'inzara kandi badafite intego yo kugira icyo bamumarira anyway wabigaragaza ufite iyo ntego ni byiza ariko abenshi ni ukuvuga so niyo mpamvu abanyamakuru bacu bagomba kuba bafite mind ya kingdom kuko ijambo ririca kandi rigakiza twakora iki rero icya mbere kugira ngo turinde imitima ntukaze upfa kureba ikintu icyo ari cyo cyose namba tu ntukaze ukunda gukurikira ugomba kumenya shene ukurikira zaba iza televiziyo urebye amakuru amakuru ararangiye fini kuko hari ibintu byinshi biri mu kuhanyuzwa biteye ubwoba kandi we nk'uwitonda ureba nugera mu rugo umwe muracara abasore ureba abana banyu akana kose kaba kari muri telefone kari muri aha akana gato kari muri aya kaka telefone kakari gaheze bibiri cyangwa gaheze agaterete terete na n'udupapuro tuba twanditseho ibintu by'Imana karajugunya sisiteme irimo kumukurura so ni ukwirinda ibyo bintu nanone n'abatangazamakuru ntacyo bimaze kumbwira ngo umugore wa runaka yatandukanye n'umugabo we ntacyo ugiye kutwereka wewe watweretse ikindi kitwubaka abanyamakuru bacu ndabasabye muracyari bashyashya muri iri tangazamakuru ariko nimugaragaze kuzana ibintu byitwa ngo niko zubaka muzana inkuru zubaka muzana inkuru zizamura muza kandi uko iyo nzira muba muhaye itariyo niko n'abandi bose bazakurikira ariko ubu ngubu twohitamo babonye mu matora yano muri Kenya ubushize hari televiziyo imwe perezida watambutse yarashora avanga umwebwe twarabamenye ko mwavugana dayorayitu uzumva kubera iki bahawe ikintu so nimushakira amaramuko mu kwica mind n'imitima y'abana
n'abantu bakuze muvuga ibintu byiza ni muvuga ibintu nimba ari nikintu kibi mukizane muri angle yo kubaka abana gushaka viewers what is viewers viewers ye gutwo dufarangura tubona ariko se uge n'amafaranga ya rusuko yibonye ikintu kitavuye mu mutima mwiza muzira nziza ya muzira nziza imi ntabwo bigira umugisha biza bijana n'ibyo wari ufite intego y'umunyamakuru wese yagombye kuba kubaka muri kwa kubaka inkuru n'ubwo nkubu hari inkuru n'uzana y'abantu barwanye hano n'urugero hayizana muri angle nziza abantu bakayikuramo amasomo adasanzwe ndataye uyu hanze n'uyu ntamutaye hanze kuko buri hariho na privacy gusa natwe abantu bacu ubasigaye bamaze akandi kose akugundi ngo wirukire kuri kamera kuraje kuvuga iki kuraje kuvuga ko twakoroganya hanyuma gukorogana ni bisanzwe mwaretse ko abafaransa bavuze ngo ibyaha ibicafuye byogerezwa mu rugo ndasaba abantu bose banyumva mureke gukomeza kuja kuri kamera kuvuga ibintu by'amafuti bitubaka ja kuri kamera uvuga ijambo ry'Imana ja kuri kamera wotanga inama nk'izi zubaka ja kuri kamera ufite ikintu kigiye kubaka umuntu apana kugaragaza ububi bwa runaka n'ubutware bwawe mu gukora amafuti that's how it is nuko bimeze murakoze cyane wakoze ku kintu cy'abana bato uyu munsi ukora umuha telefone waye mwaka karira ese hari ababyeyi batumva ibi bintu byo kwi mwana telefone ubu butumwa abagenera n'ubu bo numva byenda kwibima ni kimwe kwibima biragoye biranakomeye kuko abana barayikunze ahubwo icyiza twakora n'ukubereka ibyo boreba kubafasha nibyo navuga ngo itorero dusigaye inyuma tugomba kuba dufite za gatuni za gikirisitu tugomba kuba dufite za chano zigaragaza abana bacu abana nyine kuri za katuni ariko byiza ariko se reba no mu matorero yacu kuba bimeze uzareba ahantu henshi uzazunguruka mu makanisa abana ntibagira naho basengera matorero yacu ntibagira abarimu abo bagira ni nk'abantu bameze nk'abantu gusa barimo kuba tampore kubahuzahuza ariko abandi ubu Mombasa turi mu kujya kubwiriza abantu b'abayisilamu narabakunze iba umwana wabi yafunze ishuri aja mu cyo bita madrasa wabikunda utabikunda urashyayo bakakwigisha korowani bakakwigisha amahame yabo kugira ngo uzabwirize umwana w'umuyisilamu akizwe birakoye tuba duca muri karitsiye ugahita baduhamagara amazina kuko bababwiye ko turi babi twebwe abakristo n'abacu tukagira ngo azamakura gusa mu ikanisa icyo twakora ababyeyi tugira umwanya wo kurianta abantu none usanga baba bareba ikintu kibi muri telefoni ubabwire tuya ibi si byiza mwareba kiriya reka bikora arimo kwiba azi ko ari bibi kuriya deja afite iyo notion mu telefone nisanga muri telefone washizemo akakantu sinzasubira kwiguha reba utuntu twiza niba ngombwa tutudawunilodinge bajye batureba udukinisho twiza tutari tubi ni umatorero tugire uwo mwanya hanyuma iyi media wari uvuze urebe ibitangazo irimo gukora uba ufashe inisiyative yo kuza wandika gusa kuri status yawe icyanditswe ntihazabura abantu ijana bayisoma iryo nivuga buto ufasha akanya ukaza uvuga ijambo ry'Imana kuri miti ntiwabura abantu babyumva nubwo batari bose ariko baza babyumva hari abo nzamubona bakunda kubwiriza ku mbuga byiza cyane agasoma ijambo kugira ngo bamwe ntibarisome ariko hari umuntu cyafashije nk'ubwo hari umugabo yari anapfuye aba muri Amerika y'epfo hazamfasha simuzi ntanzi ariko yubatse ubuzima bwanjye bwose namukuye kuri YouTube ni umugabo wari wampaye ngo murango wari yampaye igitabo cye biramfasha kuko nkunda gusoma none njya kumushaka kuri YouTube uwo mugabo yaramfashije mu buzima numva ndahindutse urumva ibyo bintu bitubatswitse ushobora no kubaka abandi muri ibyo bintu reka nawe no kubwiriza abantu ibyo ijambo ry'Imana hari n'abantu bagira umwete wo gutanga gusa inama muri mukona bariya za shene mu buryo babana mu buryo bagiraho tutundu tumwe nyine tutagize rute ko nanga kutuvugana abane ngo ducafu nawe n'ubu wafata umwanya wo kuzuvuga ikintu cyubaka ubuhamya bwubaka inama zubaka ushobora no kugira cyane yo gukunda igihugu udasesheje utagize gute ukabwira abantu mu buryo bwa kingdom abantu bagakunda so media irahari ntawavuga ngo ntiyabonye uko aje kubwiriza ntawavuga ngo ntiyabonye uko akora icyo ari cyo cyose kuko ubu dufite itumanaho ryiza cyane murakoze cyane tugaruke ku musozi w'iyobokamana yego
kigihe urareba mu matorero nabo twita ngo barakijijwe ugasanga hari n'igisho nyinshi kandi abantu bose bakoresha bibiliya none ugasanga babandi turi mu itorero turi kuri icyo dufata hari nogaruka kuri inyigisho z'ubuntu uri umushumba warasomye bibiliya uvuze ko mwana byize ese ubuntu ubuntu niki kubganye ubuntu twemera gukora ibyaha ubuntu hari inyigisho ziri hanze zivuga ngo twarababariwe rimwe rizima nta rubanza kugeza Yesu aje twarababariwe ese mwebwe ubuntu mu busobanura gute bo icyo numva kuri icyo kijanye n'inyigisho muri rusange iteka ubuko turabona abo bigisha izo nyigisho bigaza nk'aho ari ikintu kidasanzwe gusa ari ababivuga ukundi ariko twese turi abanyabuntu twese turi abantu bagiriwe ubuntu n'Imana ntibigomba kutubera igishitse abavuga ubwo buntu nabi bakavuga ngo twemerewe twarababariwe wakora ibyaha wagira ute uwo ntago ari umunyabuntu uwo ni umupagani donc umuntu ushishikariza abantu gukora ibyaha nko kuko Yesu yapfuye sinibaza ko ngo n'abanyabuntu bagomba kumwemera abiyita abanyabuntu kuko njye twese twagiriwe ubuntu n'ijambo ry'Imana kandi kimwe mu bintu bikomeye ubuntu buza budukorera buza butwangisha icyaha Yesu ashimwe ikintu kimwe njye ubuntu bwakoze mu mutima bwanakishije icyaha n'uyu munsi iyo ntonganye nawe nkumva ndarakaye kuko muzimana yankije agiraga uburakari bwinshi umutima urakubita kumva uramba bigatuma nguhamagara vuba cyangwa nkaruzirinda kugira ngo ntaza kuribwa ukuntu nzandibwa kuko icyaha ni nko guterwa amaraso atari ayawe ikosa mu mubiri mu buryo bw'umwuka ni nko guhabwa amaraso at we ufite nimbari police zero bakaguheza ayandi birarwana bikarwanuka buri amahoro wari ugatangira gufumanga ugatangira kugira ibibyimba mbese nuko niko icyaha ubu nicyo buza budukorera buza bukomeza bukigiza icyaha tukaguma tukamera nk'ababambwe ku isi nayo ikazigumika biriya kibambwe kwitwe tukaza turebana gutya haleluya kaho turaba ibintu bibiri kabisa biri paralele bidashobora guhura ubuntu rero bwemerera umuntu gukora icyaha ubwo si ubwa Kristo gusa abantu bari mukubwira bikabusa nk'aho byabaye binini bibiri iravuga ngo mu gihe cy'imperuka hazaba inyigisho z'ibinyoma hazaba inyigisho donc z'abantu bivugira uko bishe ndetse n'abandi bashaka kubwirizwa ibyo bashaka nk'ubu iyo umuntu ambwiye ngo sindanga icyacu n'urugero njye nkabisoma sinzi birashoboka ko n'ubundi nari nsanzwe ntabikubingoye ngakabambwa urumva uwo muntu n'ubundi yari asanzwe ntabwo mbona bingoye kandi niba binangoye birangora kuko gusenga bingoye kandi rero ubungubu n'ubundi yambwira ngo kuko gusenga hari umwe twavuganye namwe ngo ariko se ubundi muza mugikiranukaho ntanamwe ati none se nimba ndagikiranutseho mfite intege nke zanje bivuze kuko atari cyo ni ukuvuga ngo nimba ukuntu bibiri nsaba gusenga niba ntabisenze uko gusenga kubaye itegeko kubaye ikosa njyewe nemera ko umunyabuntu w'ukuri ntiyashigikira ku buntu bwatuma ukora icyaha ushigikira ibyo ntabwo ari umunyabuntu ni umupagani akwiriye kubwirizwa kimwe n'abandi bose niko ntekereza rero abantu bagomba kutabigira big d gusa njye sina abo nagerageje kuganira nabo nibwiraga ko ari bo barampakaniye ko atari ko baza bavuga nta muntu twemerera gukora icyaha nta n'uwo tubishishikariza n'abatubeshyera niba rero bariho abo si ab'abanyamuntu kuko twese twakijwe ku buntu hanyuma ubuntu bugakomeza bukatwangisha icyaha bukatwangisha icyaha bukatwangisha icyaha ntidushobora gukora none se twaba twakijijwe gute gukizwa sekwa gukizwa ni ukuva ikindi nuko mbitinzeho kera amategeko yari yanditswe ku bisate by'amabuye ubu umuntu ho ntakiba ku bisate by'amabuye yanditswe mu mitima yacu none ibisate by'amabuye n'umutima n'iki kiri hafi ntabwo tugikora tukireka gusambana kugira ngo batatugaye cyangwa ngo nanje
nini menu mundi jisho baramena ijisho ndabireka kuko ico data yankoreye kumusaraba cyatumye numva nyuzwe nawe cyane urwo rukundo rwe ruza rutuma nanga izo yanga ngakunda ibyo akunda tibikiri itegeko rimpagazeho ariko none ryanditse mu mutima kandi kiri mu mutima nico kigomba gusohoka gukizwa ni byiza ukoze ku kintu cica 10 hari abantu bari mu kuvuga ngo ntabwo nahaye cica 10 mpaste tujana mu caro hano muri Kenya twirirwa niyo ngiyo twese turapagasa ni gute unogaruka nka mu cica 10 kandi ngo cica 10 cagene abantu baba bari ku itorero nta wundi murimo bakora ibyo murabivuga iki pasta sinzi niba ari ngombwa kubivugaho nzi nimba ufite umutima wo kugitanga ufite itorero akubundi kukubona ko ari pasteur ugiye kugira wundi ninde wagushinze kumenya iyo kije icyo dushinzwe ko ari ukugitanga ninde wakugize manager w'icyacu ninde wangize gera w'icyacu isadaka ntanga ko ari nzu yitanga kandi umugisha wayo ukambaho ntabwo Imana izambaza amafaranga natanze ngo yakoze nawe ndibibaho wewe kiranuka ningakurya wakwigisha umwana wawe yarangiza ntakore ibyo urababara ariko nta uzakugaya kutamwigishije so izo ni intege izo ni impamvu z'intege nke kimwe nuko nabavuga ngo se ngo iyo byahwaniyemo so izo ni impamvu z'intege nke zose icyonzi cy'umukristo rimba ukunza Imana kandi Imana ikaba yarwaye ubwo buntu bwo kubisobanukirwa wewe bikora tanga icyacu ni mu rusengero numara kugitanga uko kizasherwa izo ndibikureba nta muntu uzabikubaza kiranuka kubikureba urazi ikintu gikomerekana n'izo zacu abantu ibintu binaniye abakristo benshi uri mu kubushinzwe amasengesho ugahora ureba ibyo pasteur azakora wabushinzwe korari aho kwita ku bya korari ugahoza amaso kuba mama wewe uri umuturage ushinzwe ubuhinzi n'ubworozi ariko uhora uvuga perezida ubuhinzi bwawe bwakunaniye umuntu wese abaye bizi mu bye byaba byiza cyane nibwo abantu bazamuka so kubura amaso kuri pasiteri none se kwanza kwambere kugira ngo aje mu cyaro ni iki cyatumye nuko icyatumye nuko nyine mwana ntiwe no gutanga none se nyine mwaba mwaratanze mukamwira ngo ucara afite abantu afite umugore afite umuryango ese mwebwe ko muramwicaza mutamuhemba kubera iki nimumwicaze mukora ayo mabezwe abashaka ijambo ry'Imana murebe ko aja mu cyaro heregaza mu cyaro kuko yabonye urugo rwiwe kura mu blaminga kura mu gaya kura mu cyaro ahubwo ntiwigaye kuko pasteur wanyagiye mu cyaro mwese mwakigiyemo ngakurya kera nagaza mbona pasteur w'umuhana wuzuye abantu ngo yagiye irurenge yagiye irurenge kuragira aba bagabo bose bari aho sinzi nimba byarabaye reka mfite kubivuga gutyo ni gute pasteur w'umuhana witorero abagabo 40 habuze uwitora ngo aragire inka za pasteur akomeza no kwikanisa akazavirurenge ari mu mwuka w'inka n'amase yazo n'amaganga yazo ngo aje kuba hameza yarangiza kuba hameza n'inga kurindi inga gasubira nuwo mwuka nyine w'inkubabamo niwe tuzakira ariko burya pasteur yagombye kubona umwanya wo kuba muri biro akabona umwanya w'ivuga butumwa akabona umwanya wo gusenga ariko adafite stress z'umuntu kigaragara cyabuzwe ibintu byinshi imyitwarire y'abatwita bayumbe hari utu video bari kubyina mu buryo busa n'ubu tameze neza iriya myitwarire yo murayivugaho iki pasta basi mbisika urumva umwana yarimo gukura umwana yarimo gukura akora amakosa sewe nemera amakosa rwose ndayemera ikintu ntinya n'umuntu wanga gukosorwa hanyuma abayumbe cyangwa se abanyamasengesho kimwe n'abandi bose kimwe n'abakorari kimwe n'abapastori kimwe n'abandi bantu baba mu ikanisa n'intumwa n'abahanuzi n'abadiyakoni bakora amakosa gusa icyabaye kiri muri iki gihe akantu kose kabaye kari kuja hanze ariko ubundi niba ari umunyamasengesho ukunze Imana kandi uri mu itorero ushaka gutera imbere azakora amakosa icy'ingenzi ni ukumwegera ukamugarura iyo yanze kugaruka nicyo gihe wibaza atari kuyu niwe kandi ntibigomba no kwitwa abayumbi ntibigomba no kwitwa abapastori uwo ni umuntu
kugiti nimba koza akantu katari keza nta bigomba guhita ivuga ngo aba pastori ngo abayumbe bagize barya njewe nemera umuntu gukora makosa ndabyemera umuntu asho ariko tinye umuntu wanga gukosora ariko nimba burara makosa ukora kubera kutamenya akabana makosa ubundi umuntu ari mu mwuka aramaranga mutima zamu ko wahita uvuga nibintu utari wateganyije kuko ubu byabayeka kuri media bikaba birasambutse ubu si bwo ari wa makosa arenza ya mbere nuko ayubu gusarimo kugaragaza ubusa abantu nabo muri rusange dukunze kuba hari imbere nuko irinda kuko niyo mpamvu birizivuga ngo dusengeshe umwuka n'ubwenge tubisigaye kuko iyo ari umwuka uzira ubwenge wokora amadegane so seminar zirakwiriye kandi abantu bakazavuga ikintu mu izina ariko abantu ni bagomba guhita babanga abayumbe ngo aba pastor b'iki gihe no weze ndi mu kazi ndareka gukora amakosa gute nshobora gukora amakosa kuri nkunzi imana ariko nyine binguyeho nimbe urumva nagize muri generale kuko sinzi icyo wambajije ica ricyo imbara abagize gute ko naka specifique turimo kudiringana nta niyo nashaka ko tudiringa tugarutse rero muri uno musozi w'iyobokamana urimo ibintu byinshi bikomeye wanambaza ati se none nko mwiyobokamana ni iki twakora gifatika muri uyu musozi icyo twakora mu gifatika ni icyo nakosora aya makosa yose cya mbere abantu bayoboye amatorero bagomba kumenya intego z'itorero kandi intego ya mbere y'itorero ni ukuramya Imana kuba mu bihe byo gusenga ibyo gusenga na biriya tubona by'amateraniro intego ya kabiri y'itorero iyo bayita ngo ni worship intego ya kabiri y'itorero abantu barimo bafungura amatorero abantu bari mu matorero ibi tutabimenye tuzakora amakosa ni inyigisho apana kubwiriza kwigisha hakabaho topic mu matorero hakabaho amaseminari tukayakora hakabaho ibi biterane byacu by'umwuka mwinshi dushatse twabihindura amaseminari menshi kuko inyigisho nizo zazihindura kubwiriza ntikuza guhindura ubundi kubwiriza uzubwiriza uri hanze yakizwa ukamwinjiza mu ishuri hano hakaba urubyiruko hano hakabaho abantu bakiga noneho ako ni aka kabiri aka gatatu ni ugukora icyo ndagikunda itorero rigomba kuba ari abakozi ubuzima bw'abantu bugahinduka ubundi itorero se ubwira ngo n'ibiriya bikuta umuntu agahinduka niba wari umukene ukazamuka niba wari ufite utari uzi icyo gukora ukakigira abantu bakigishwa vizyo bakigishwa gukora hanyuma tukagira ibikorwa mwese ntawe uzadutinya turi abakene nta muntu kandi iteka ryose umukene azaba victime y'umukire itorero twagombye kugira iki ubushobozi muri ubwo bushobozi nibyo dukora no gutanga bimwe bavugaga kuko iteka ryose abantu bakaba baburana kudatanga no kudakora urumva ni ukudusubiza muri antikite ubu tugomba gutanga birenze ubushobozi bwacu kugira ngo tugire ibikorwa byagutse ibitaro amashuri abana baturimo bagowe bafashwe tugire amaoferina niba ari ngombwa tugire ibikorwa noneho ku buryo na leta nk'ubu byenda nuko nyirariba ngo urabona nk'iri shuri ni rinini ariko si cyane ukurikije n'icyo itorero ryo gukora ubu leta yahana ikora ryiratana ubushize umudepite yarabitubwiye ko barirata bakaryita ngo leta yarakoze hariya hari amajambere ntiwumva agakorwa kamwe itorero navuga ry'impunzi ryakoze ibaze noneho amatorero ari hano tugiye kudebloka amafaranga uyu akaba akoze ikaha uyu agakora ikaha isi iradutinye tukanagira n'iki n'ijambo ibyo biva mu nyigisho zo gukora abantu bakanga banibwe si no kubanga kubakangurira kutababa ibyo ni bitatu nari mvuze icya kane ni ivugabutumwa yesu ashimwe ivugabutumwa ivugabutumwa ni moteri w'itorero igihe cyose umusozi w'ivugabutumwa ayimini w'iyobokamana hatari mu ivugabutumwa ryo kuja mu bantu b'isi ngo ribaza ndibaza ko tuzigisha abandi tuzarera abandi tuzasengesha abandi kuko ntibavutse uba amakanisa yose arasa noneho yagiye muri onapo si no kuringaniza urubyaro yarifungishije kompletema amakanisa arasa nayo yagiye afasha umura wo kubyara barawushogora bawukuramo ni ibitaramo ni amahuduma ni amarepetisiyo full stop ikintu cyo gusohoka imagine umupagani muri de metre z'ikanisa nta munsi n'umwe arabwirizwa ni byiza ku itorero ryose rya kirisitu
rimenya ko kuja kubwiriza abantu ari byiza bya mundi twaranezerewe kubera kuja iriya mu Isilamu nibwo nasobanukiwe ijambo rivuga ngo bisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi nibake ure baba bakomeye ariko barakijijwe barakizwa turaharura tugezerana birarenga turega bwa bukene nkubwira hakabukizwa akavuga ati ninkizwa nkaguma birandangiranye n'ubu hari imiryango imwe twashize twakuye aho yari iri tukayijana handi yari iri n'ubu niba bajya bazaba na telefone ubwo niki bari bwo gutelefona ibibazo bafite bakeneye uburyo bava muri ubwo buzima hari izo bari basanzwe batunzwe n'umusigiti hari ibindi bari basanzwe bafashwa by'amashuri n'abo bayisilamu none ndakijijwe hari umwuka wo gushimuta abandi urumva rero muri bwa bushobozi ndashima itorero ryacu cyane kuguma kujayo bizaba bidukostinga gufata amafaranga menshi ukuntu mugenda mugakoresha ibihumbi bitari bikeye ariko wabona umuntu arakijijwe hari umwana umwe twasanzeyo ikitumwe gushize arakizwa yakijijwe ukwezi gushize uko kwezi ngo tugereyo iwe wenyine umwana w'umukobwa wari igitangaza nyine wari kaba yatumye abarenga 30 bakizwa urumva niko yabimeze ibyo rero mwa matorero ya Kristo umwe koko nimuve nimuve tuve kuri rutare turi cyo kwabyiganira hanze ibisarurwa n'ibyinshi nico nico Imana yaduhamagari cyanyuma ni ikintu kijanye na social fellowship kubana gufashanya mu bibazo no mu byiza amazi uko ni kwitorero rya mbere cyarije mese nta bindi tuzakora birenze ibyo nibyo basa mu gitabo cyari kiwarene itorero rigendera ku ntego izo bintu uko ari bitanu bibamo kandi umuntu wese ubikoze ni ngombwa ngo itorero ritere imbere uko bimeze murakoze cyane tubasanze mu nkuko maze kubivuga mu ishuri ry'itorero ryanyu ese igitekerezo cyo kubakira ishuri caje gute ko musanzwe mutari no mu gihugu cyanyu igitekerezo cyo kubaka rino shuri cyaje gute bo urabona itorero nyine itorero rimaze gutangira ikintu cyose iyo gitangiye kiba gifite fondasiyo habamo izo pilie kwari zitanu bintu byo byinyigisho byose mvuye kuvuga kimwe muri izo rero habawe kita development ari byo nita gukora ni ukuvuga ngo ibi ni bito urebe ibikiri mu mahono gusa ntitwari tuzi ko tuzabikorera hano twari tuzi ko tuzabikorera muri Congo n'ubu muri mapu urebye ukuntu wacoye ushobora kwama kwereka ngo hano muri plane hari ikintu gicuye nyine ukakibona ariko ntikira ukabona iri haruguru mu misozi bimeze gutya na gutya so noneho tugira ngo azakira vuba tugende bigeze aho turavuga ati no Afurika ni iwacu isi yose ni iyacu tutangirire hano ibi bizanaba n'imbarutso kuko n'ubundi abaho gafashijwe iriya bamwe bari hano n'abandi bari hano b'abanyagihugu ni abacu itorero ntirigira ivangura cyaje kimaze iminsi mu maono biranditse utugira amaono yanditse uyasomye ushobora kunezerwa cyangwa bikakurenga n'ubu ubu n'uzo kwira ishuri ni rinini ryatangiye ari udushuri nka tugiye kubaka amashuri atatu y'amabati turavuga ati no ibintu by'amabati ko tutari byo dufite muri mahono twizere turizere iki kigura abona ko kimaze kuba kinini birakunda ubu hirya hari ahandi ubu ngubu turimo kubona ibitaro bihagaze ariko nta n'umusingi uhari ariko birahagaze ko turabona abaganga babigendagendamo tukabona mu gitondo tubanje kubasengesha tukababwira tukabigisha kwita ku barwaza no kubasubiza mu intege kubabwira ko bubavura ariko hakiza Imana umuntu akazaza murare yonyine ikamufasha noneho n'ibindi bimeze gutyo ishuri rero ryaraje mu mahono n'ubu rero aya ni amahono amaze iminsi ariko agiye hanze ubu turateganya no gushyira secondary hano donc icyo bita ngo ni junior secondary noneho ahari ahandi itorero ry'inshuti yacu ryaduhaye izi ni hegitari zitatu hariya aho hirya ho hariho hegitari zitanu ni hanini cyane bishaka kuvuga ngo nabyo bizasohoka bizakoreka bizaba neza kandi bizasa iyo ufite amahoro Imana byagenze gute ushobora kugorwa cyane kubigusobanurira kuko uburyo byakoretse nyine ni kurya iyerekwa ryandike n'ubwo butwapfa
twebwe abitwa ngo turabayobozi harimo abana bacu bazabikomeza niko aba kukiyemeza ngo nubwire yere kuryandike umunyamaguru naza azaryirukankana ari soso byaje gutyo kimwe nuko ibyivuga butumwa byaje siko abantu benshi batabikunda ariko ibyivuga butumwa nuko tugendeye kuri zipirie ese twashatse kumenya niki tubaye pastor mu banyu impact yacu ni iyi niki tugiye gukora abandi badasanzwe bakora imana iza kuduhishurira izi ntego zitanu zitorera nizo turimo kugenderaho umunsi kundi n'amaseminari yacu nico nizo twigisha abakristo nizo buri muntu wese arabihumeka arabizi nungu arabizi neza ngo iki kidakozwe ahita akora evaluation y'itorero ko twasubiye inyuma cyangwa twakoreye imbere hariho wenda nk'abana badafite ubushobozi baba bafashwa n'iki kigo nibande biga hano mukorana nabande bimeze yo cyitwa ngo ni Tenda Wema Community School hafi ya bose hariho abana barenga 250 abo bana bose n'abana b'impfuzi n'abana baba batishoboye babandi nibiryo bikoye kandi ubwo harimo abo twita bene wacu b'impunzi hakabamo n'abanyagihugu urabyumva bakarya bakika umuzeyi akontribusha atanga toya cyangwa se umurezi toya iteye n'isoni kuyivuga iteye isoni ukurikije na standard yuko uburezi bumeze hano ni ukuvuga ngo iki ni ikigo cyo gufasha hariho abana benshi ni ukuvuga ngo 90% n'abana batishoboye kandi nawe ureba ukabibona na wa musanzu mutoya ubu nkweretse nka document utangaza natwe ku buryo ejo kubonye twarwamagaye ababyeyi twabwira none mwebwe tubwire ko abarimo barishuba abana barya gute ntiturabona umuntu ugaburira abana nta muntu dufite wigisha abana gusa twabonye aba iri nyubako ni uruhare rw'ikanisa na n'umuterankunga witwa ngo ni OSF I mean ni ko hiya OSF through ko hiya ni ubirebye no hariya niko byanditse ni baraje ngo babone ibintu twadukora ati cyo tubakorera reka tububakire batwubakira no masomo na fence badukorera ibintu byiza turashima imana yabaciyemo none tukatwagira mababye mwebwe ni igihumbi ariko umuntu yaza yagusobanurira hano ukumva gusa nuko niko bimeze ko turasenga Imana ngo turebe ko yokingura imiryango tukabona abantu bo dufatira abarimu tukabona abantu bo dufatira ibiryo by'abana kuko hari abana benshi biga hano ibiryo barya hano saa sita barasubira bakarya kandi hano saa sita urumva ukuntu ibintu bimeze arya saa sita agasubira akarya saa sita ni ukuba mu rugo abayeho nyine utuntu arya nitujya nuko utarebye mu mafoto ufite haruza igihe babizanaga umuntu akazanira umwana w'irindazi n'agashupa k'amazi umunsi wose torero twari dukwiriye ubushobozi pasta hari abantu bavuga ngo ni impunzi ugasanga noneho kwa kuba impunzi kubafunza ibitekerezo byo kuvuga ngo dutekereze kubaka amashuri kubaka ugasanga kibaza ati ni gute nakora ibintu ndi impunzi iki kintu mwego mwagikoze gute ni gute mwarenze izo novuga izo obstacle impunzi zishobora kugira bimwe mu biyobyabwenge urabona bizwi ni urumogi ni amatabi ni insoga n'ibindi za kokaine n'ibindi ariko hari ikindi kiyobyabwenge nabonye sirtu ku bantu b'impunzi ikintu citwa processes ikintu citwa ngo kuja hanze naci umuntu atacitwayemo neza ni kiyobyabwenge giteye ubwoba byenda ku bandi ntangaruka byabagezeho je byangize kumara imyaka 10 uzi ngo kondagenda nta kintu gifatika nta maono ngo yego nzatekereza naragaze Amerika nzagira icyo nkora naragaze Australia umuntu wese w'impunzi waba uri mu kihe gihugu wumva ururimi kuko turakoresha ururimi byenda abantu benshi batumva ariko twirinde droge yitwa kuja hanze kuko kuja hanze usize ibikorwa nk'ibi eragira ndi tuzanatendayo tubabonye barimo kugaruka iriye turajyayo tuzagaruka tuje n'ahandi nkuko twavuye iwacu n'ahandi tuzahava ariko umwana w'umuntu abageze hose wo hakorera ibikorwa gusiga inzu hano ta hano
donc ta conséquence gusiga itorero ryiza ta conséquence none se uwogira imyaka 10 ta kintu urimo gukora ufata kandi utamira byatubayeho imyaka ugatega imodoka indege kurana hanze imyaka 7 10 gashira twaje gukanguka natwe twibaza tari ko iyi myaka ipfuye busa koma ariko ni neema ndakangurira abantu bari mu buhunzi ntabwo mwacinka amaberi nta nubwo ari umwisho w'ubuzima yego mwahunze mutabishaka muraho byenda mutari mukeneye ariko aho ugeze hose Imana ikemera kuhaba hari umunara wohasiga ushobora kuhasiga umunara kandi atari uwawe ariko kubw'icubahiro cy'Imana isi izarinda ishira Kenya izarinda ivaho aba Kenya bataribagirwa kuko hano habaye ishuri izarinda ishira none se abo baduhaye hegitari 5 ni abantu twagiye kubwiririza abapagani babo barakizwa kwa bari gukizwa babona ibintu bimeze neza baratubwira ati noneho dukurikije ibintu muri mu kuvuga ni muze ibyo bitaro tuzahubaka bazarinda abaja mu kuzimu bose ariko bavuga ngo ibi bitaro zubatswe na kandi apana twebwe abakozi b'Imana kubw'icubahiro ciki cy'Imana rero ubuzima bwacu bwuhinduka imibereho ya huduma za ministeri turimo yuhinduka abantu bikuremo ikintu cy'ubuhunzi kimbogamizi yo gutera imbere nubwo harimo za challenge ariko nkundira Imana kuko buri muryango buri gikuta haba karyango k'inyuma icanzu satani zica umwobo ngugwemo Imana nayo ikagucira iki akanzu muhumure hariho probleme y'ibyangombwa hariho probleme y'amapermi hariho probleme y'ibiki ariko ibyo byose kiza kigaragaza umuntu matua umuntu ukomeye ni ugusirimonte kurira hejuru y'ibibazo ukabitera imbere kandi ikibazo uko kije kiba gihetse igisubizo so twikuremo ubuhunzi hari igihe twigeze kudatwicara nimba ubonye udufaranga kandi igihe tugiye kugenda ukamutugiye tugashira hari n'abari hanze no hirya no hino badafite amahonopi badafite icyo barimo bakora murambabarira kuvuga ngo badafite ariko nta yerekwa bafite icyo gukora mureke tugire iyerekwa aho uri hose hari icyo uhakora twe rero byaraje Imana iradufasha ariko nyuma yaho tumaze kubabara cyane twibaza ati iyi myaka ishize niki twakoze none dore mu myaka mikeya aho dukangukiye hari ibikorwa byinshi tutavuze bikomeye kandi birimo bigirira ikiremwa muntu umumaro none iri shuri noneho ryahise riba kugira ngo noneho mufate wa musozi wa education noneho iri shuri muri nyuzamwo ibyo mwebwe mu bigaruka kuri wa musozi w'iyobokamana ni ukuvuga ngo nakubwiye ko mu musozi w'iyobokamana hagomba kubamo education twari dusanzwe dufasha abana mu ikanisa wananiwe kujya ku ishuri wacikanwe n'ibitabo tukabikora bava kuri umwe bagera kuri 5, 8, 20 baragenda bagera kuri 70 tugeze batarabwa ati no ntituzashobora abana bose cyo bakiza ni ukubahuriza hamwe kuko umwe yari mu kigwiri undi mu kigwiri yandi tunabona nuko tubakurikirana kubw'impamvu zibiri turebe ukuntu tubahuriza hamwe noneho bagira umwarimu murumva azigisha abana 40 ndumva ko ari benshi kandi babana bari aho muri icyo kigo tubacengezemo ibintu by'ubwami bw'Imana iyo ugeze hano turimo dusenga n'abana bano bacutse ni bamaze kuba urutanga barapfukama bagakubita inda hasi ibi byinshi twagazeho nibo babisengeye tukababwira ati bana bacu Imana irashoboye kuko umwana ni mwiza iyo umubwiye ngo bidashobokera abantu bishobokera Imana ibidashobokera papa wawe Imana arabyumva tugiye gusengera nk'ubu nta swimming pool dufite hano ariko bari mukubwira ababyeyi babo mu ishuri ryacu dufite swimming kuko twarabigishije ngo numara gusenga jya wizera kugifite noneho bareba basengeye amashuri basengeye ibibuga basengeye fensi basengeye amatoilete igikoni karagakoni kubatse n'amabati baragasengera kahagarara tidushime Imana yaduhaye igikoni aba bandi bafite igikashi itangaje bari mu mbegu imuto izakora ibintu bikomeye ku isi wa musozi w'uburezi rero tukaba rero tuwugezeho tukaba nubwo tutazagera ku isi yose ariko aba abandi nga kujya kwimyamburasha ku isi bazagenda bagere kure bakora ibintu bikomeye kandi bibarimo ntibizabavamo murakoze cyane pasta tubashimira ku mwanya muduhaye wenda twavuze byinshi wenda nk'icyo wasoza wenda tutatana kubajije wumva
abantu bakeneye kumva muri iki gihe cyane cyane abari hano abari mu yobokamana impunzi ziri Nairobi wende ijambo rya nyuma wende tutakubashije ariko umva rikenewe ijambo rya nyuma ashobora kubwira abantu buri muntu ni mwiza umuntu ni ingirakamaro dushigikirana mu mpano zitandukanye niba ari abanyamakuru tubashigikire niba ari abungeri tubashigikire tugabanye amaso areba amafuti y'abantu ahubwo tugazura amaso areba ibyiza by'abantu kuko umuntu wese waremwe na rurema agira intege nke akagira n'ibyiza ariko intwari izireba imbaraga z'umuntu ntizishinge ijisho intege nke za mugenzi we ni byiza ko tuva mu bintu byo gusubira namo kuko n'intwari ya satani ituma dusubira inyuma mu matorero mu miryango mu bihugu kandi dukunde ibihugu byacu dukunde Afrika dukunde ibihugu byacu kugira kandi gukunda igihugu so gukunda gusa ubwoko bwayo no gukunda buri muntu wese kugira ngo buri muntu wese agire byibuza kamwe kamwe wakora umuntu agashimima ugire ikintu wakora ugire umusozi wahagararamo umusozi kana ufite byinshi nushaka uhagarara tukaranga umusozi uzuba munini ukagenda ugira uturango ukagenda ugira uhagarara ku kantu kamwe nawe niba ari mwiyobokamana uhagarara ku kantu kamwe ijuru rivuge ngo dufite ambasaderi hariya nubwo hariya byapfuye ariko uhagaza uhagarare niba ari mu gihugu niba ari ku itorero ubuyobozi niba ari he kandi tureke gutakaza imbaraga mu gukritika ibyo abandi bakora dushora imbaraga mu kugira ibyo twakora kuko uriya nawe buriya niko arimo kubikora itonze icyo Imana yatangiye izina ga supporting so ubumwe ni bwiza gira icyo ukora kuko iminsi wabayeho nibuka abantu bapfuye ni benshi za nibuka igihe kimwe twari mu ishuri turi abasore 25 barapfa dusigara turi batanu menya ubu ngubu dusigaye turi nka batatu nkibaza ubusinziwe niki so dushishikare buri muntu wese agira icyo yakora kimwe ku musozi runaka kandi nubona uwanyu nawe agize icyo akora aho ushoboye umushigikire kuko mu gushigikirana nibwo haba imbaraga so tuve mu buzima bwa bundi bumeze nk'ubwa kera sinzi uko nabwita uciriritse ngo guhora tuvuga abantu dutekereze tugire iyerekwa tuvuge ibikorwa tugomba gukora kandi twigana gukoresha ururimi rwacu neza numva ari byiza numva ari cyo narangirizaho Imana ibahe umugisha reka tubashimire cyane Pastor mu nshingano nyinshi mwari mufite mwemeye kuganira natwe kandi twizeye ko abadukurikiranye bakuyemo ibintu byinshi cyane mwatuganira ubutunzi bukomeye turabashimiye cyane ku kanya mwaduhaye n'ukuri Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubagura mu migambi mufite twizeye ko ubutaha tuzaza dusanga noneho tuje mu bitaro byaragiye amen rwose bizaba byaragiye bihari abantu bavurwa n'ukuri Imana ikomeze kubagura turabashimiye cyane rwose Imana ibahe umugisha kuba mwadusuye ukaba mwanadutekereje ni byiza tubihaye agaciro hanyuma Imana ikomeze ibagure muracyari abana bato mwaba no muri abasore bato mwiyaranje muri generasiyo yanyu Dawudi ngo amaze gukora izo iby'Imana yamuhaye muri generasiyo ye arasinzira mukipfane rwose ntimukipfane mugire icyo mukora kandi kwa utukufu kubw'icyubahiro cy'Imana kuko Imana irushaho kugukoresha ibikomeye umunyenyeke ubumutuza ndifuza kubabona muri abantu barimo bakora ibintu bidasanzwe haba mu miryango yanyu kandi muzitonde gushaka mushake neza sibyo uzabanze mudrafting ingo mushaka uko zizaba zimeze so Imana ibahe umugisha cyane murakoze God bless you.